mama na papa bibaza impamvu tutumva, mbese tuzumva ryari? Uzumva ryari? Uzumva ryari kubwirwa ukanga kumva, ukavurira ibiti by'ubwoko bwose mu matwi yawe ukanga kumva, mbese uzumva ryari? Nyamwanga kumva, uzumva ryari? Ngo turagutota nitugutoza, turi kumutwereka ko twumva, wajya hirya uti barantoteza, ni bantu umutuzo, nibareke nitetere ntetane n'abatetesha bateta. Nimbishaka nzumva, mbese uzumva ryari? Bati umwana uzaba umugabo ngo abyuka yigera ipantaro yase, mbese ubyuka bazanye ibyo yambara we tumwite nde, mbese muzumva ryari? Ndaguhanukanga kumva ngo niyo yayo ukiri ikibondo ahatwaga ibibando, ukunda ujye mu bibondo nk'ibindi bibondo, mbese uzumva ryari? Uzumva ryari nyamwanga kumva? Dore banga gutega amatwi, dore banga gutega amatwi abagutoza, ugatega amatwi abagutetesha, ngaho imisomyo ku matama, ngaho amabizu ku matama, harya bubu ngo niyo utabibonye watanga ibyawe byose, ugatanga byose byawe ngo ukunda ubashe kuba ikihararumbo. Uzumva ryari? Uzumva ryari? Ngira agahinda, ngira intimba, ngira ikiniga igihe cyose numva ibiganiro byawe, ntiwamenya kuri uwo iwacu, mbese umuko uzumva ryari? Wahinduye ingendo, dore wahanzwe n'iyaduhanze yiyampanze miyinganzo, ngo nzonge ibizunzereza ibyizunguza bizunguza nk'ibizunguza zahabu. Aha, muzumva ryari? Iguhanga yaguhanganye ubwiza busumba ubundu, umaze kurerwa uciye akenge, uti yisura sinyishaka, urahindura ukuraho ubwiza bwawe, wambara uwi mu bubi bwose. Ugeze iwacu bamafata ku matama, afata ku munwa arumirwa, abakuzi bose baratangara, maze baratabaza, inshuti zawe ubwo zihombya, twese twegamira agahinda, mbese uzumva ryari? Niko we petit frère na grand frère, mbese muzumva ryari? Ahe, dore twasangiraga amati wa tugasangira tudasaranganya, kuko iwacu zirakamwa zombi. Mbese tugasanga nta mususu, ntiwari ngundira buriri, wabyukaga kare cyane ukinikiza izi iwacu, maze abaje batuganuka basanganiza nshyushyu utagira inyuro, mbese muzumva ryari? None wabaye muserukira mu tubari n'utubyini, wabaye rucudika n'amabandi ngo abafite disipurine nziza ntubashaka. Burya abahandi ko bahanda, waje ukava ku muhanda, ubwo tugasangira umunezero nk'umuryango, nawe ukumva uburyohe bwabyo. Uzumva ryari? Dore akenshi urara hanze uboshye ka gasimba kifuza gusangira na shebuja, ariko bikarangira karajwe hanze ndetse hafi ku gipangu, mbese mwana wa mama uzumva ryari? Urarize? Niba bivuye ku mutima nawa menya. Ngaho rero ugusabye imbabazi, burya za kibyeyi zihora hafi, data na mama baragukunda, babyukije impuhwe za kibyeyi, ngaho hindura byose byawe, hindura ingendo yawe, hindura ibyo byawe byose, ibibi byose bibi byiza, maze ugane ishuri umenye ubwenge, ngaho niwanga umwanya wawe uzaba mu gikoni, nuzava impande ya rukara, hahandi hafi ku mashyiga atatu. Kuko nituburara tuza kuvugiriza induru, uzagendurira kandi uboroga, wacuzimba n'iborogo, mbese wagiye kwiga? Iga rwose mushiki wanjye, iga cyane umenye ubwenge, iga cyane uyobore rwose. Sinjya nsezera, ahubwo mba nsubitse, kuko mba ndimo nsizana ngana ubusizi, nsenga nsabi yamanze kudasubira inyuma mu nganzo, bikaba intandaro y'ubusaza n'ubusazi. Nkaba umusizi usiga udasigana n'umutima, umusore utuje wo ku isumo y'iso, data yanyise kwizera ngo nsizere u Rwanda, nyita Samweli ngo nzasengere u Rwanda, nteshe umwanzi ndwereke yaruhanze. Ndabakunda cyane, muhinduke, muzumve, mwumve rwose rungano rwanjye, bashiki banjye, muze twumve impanuro, tubabo tugiye kubabo.